Murakoze. Mbanje kwihanganisha imiryango y'abafite ababo bashyinguye muri uru rwibutso rwa hano Nyanza ya Kicukiro. Nitwa Muteteri Beata, ndi mwene Bazatoha François Xavier na Nyiramutangwa Saverine. Twari dutuye hano hepfo mu Kagarama, hafi ya New Jerusalem gato, uzamutse umanutse hariya ku karere. Mbanje kuvuga gato mbere ya jenoside, ntinjiye nyirizina muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'ubundi ntabwo twari tubayeho mu mahoro aha mu Kagarama, kuko twaratotezwaga. Ntabwo twararaga mu rugo buri munsi kubera umutekano mukeya. Iminsi twararaga mu rugo twayibara, kuko wasangaga twahungiye kuri paruwasi, cyane cyane guhera muri 90 kugera muri 93. Ababyeyi bacu bahoraga bahangayitse, bavuga ngo niturara ariko ntituri buramuke. Icyo gihe umubyeyi wanjye umwe, mbere ya jenoside, yakoraga muri Bralirwa. Avuye ku kazi, Interahamwe zimuvuna ukuboko, zimuziza ngo yari afite umuhungu wagiye mu Nkotanyi. N'icyo gikomere yari agipfanye, bari baramuvunnye ukuboko, barashyizeho isima, ariko n'ubundi akomeza kumera nabi. Icyo gikomere yapfuye agifite. Nyirizina rero, ku itariki 7 Jenoside yakorewe Abatutsi itangira, icyo gihe umubyeyi wanjye yari yaraye ku kazi, yakoraga muri Bralirwa, mama ari we uri mu rugo. Nijoro indege ihanuka ku itariki 6, mama aratubwira ati: "Akacu kacobotse." Mu gitondo turabyuka, aravuga ati: "Abana nimwambare." Aratwegeranya, kuko papa atari ahari. Aratwegeranya turambara, aratubwira ati: "Nimureke dusenge." Turasenga. Tumaze gusenga ati: "Reka turebe aho tujya." Tuva mu rugo, turamanuka, tunyura ahantu ku gatare, turamanuka tunyura ahantu hitwaga kwa Hirwa, ahandi turagenda tuzamuka muri Eto, kuko ariho bavuga ngo hari ubuhungiro, hari ingabo za MINUAR. Tugeze muri Eto koko baratwakira. Kuri izo tariki 7 tujya muri Eto. Muri Eto ntabwo nzi iminsi twamazeyo, ntabwo nari mukuru cyane. Iminsi twamazeyo ntabwo nyibuka. Ingabo ziza kugenda za MINUAR. Zimaze kugenda, abantu bakwirwa imishwaro. Ubwo Interahamwe ariko zari ziri hanze, zitegereje nyine yuko ziriya ngabo zigenda ngo zice abantu. Ingabo zimaze kugenda, abantu barasohoka, bakwirwa imishwaro, Interahamwe zitangira kwica abantu. Turamanuka, tumanuka hariya kuri Duhamikadiri. Ingabo zimaze kugenda, nta bantu zajyanye. Abashaka kujyana nabo barabangiraga, bakababuza, bakanga kujyana nabo, n'abafite pasiporo bakabangira. Turamanuka tunyura hariya kuri Duhamikadiri, tunyura muri Sahara, tuzamuka hariya Godiyari. Tugeze Sonatube baratwicaza. Hari umusirikare witwaga Koroneli Rusatira, niko numvaga bamuvuga. Ntabwo nari mfite imyaka myinshi, ariko nahabonaga abasirikare, nahabonaga. Mu kumanuka tuva muri Eto tujya Sonatube, tunyura muri Sahara, n'imvura yari iri kugwa. Interahamwe zigenda zica abantu, zigenda zibaka ibintu. Nuko tugeze Sonatube baratwicaza. Abasirikare bahagarara hepfo, baravuga ngo dukore, bakora inama, baraganira. Umwe aravuga ngo tubajyane muri Nyabarongo. Narabyumvaga, nari ndi hepfo. Undi aramusubiza ngo imyanda ikwiye gusanga iyindi myanda, kuko hano haruguru habaga ikimoteri bamenagamo imyanda. Nigaga hano i Nyanza, ahangaha haruguru hari école primaire. Mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi hari ikimoteri. Undi aramusubiza ngo: "Uzi ko ari byo koko?" Nuko turazamuka, harimo ababyeyi bakuze, harimo abamama bakuze badafite imbaraga. Muri ubu buzima twabayeho, ntabwo abantu babonaga ibiryo barya bihagije. Nuko turazamuka. Bagenda bakubita abantu, babaka imyenda, abasigaye inyuma bagenda babakubita ngo bihute, abapapa bakuze kubera n'intege nkeya. Nuko tugera i Nyanza, ahangaha kuri uyu musozi, baratwicaza. Ariko nyuma tuzamuka hari akamodoka ka Hilux karimo intwaro, amagrenade n'abajandarume bambaraga ingofero z'umutuku, gaherekeje abantu, karazamuka nyuma y'abantu. Narakabonaga kuko nari ndi mubi inyuma, nanjye nari ndi kugenda gake, nta ngufu nari mfite, nari nkiri na mutoya. Tugeze hano hari agasozi k'akadunduzi, noneho hepfo hari akazu k'amazi. Abasirikare bahagarara hejuru, abantu babicaza hasi mu kibaya. Batangira kuvuga ngo Abahutu bahunganye n'ibicucu by'Abatutsi ntibavemo. Undi aravuga ngo n'Abahutu b'ibicucu bazanye n'aba Batutsi nabo nibatwereke indangamuntu, nabo bavemo. Abahutu bavamo, n'abari bafite indangamuntu barazerekana bavamo. Harimo n'Abatutsi babeshyaga ngo nabo ni Abahutu, bagahita babakubita. Bamaze kubakuramo bavamo, n'indangamuntu abazerekanye bavamo. Noneho batangira gutera amagrenade, abantu bari mu kibaya hasi, abasirikare bari hejuru kuri ako kantu k'akagunguzi. Batangira gutera amagrenade, batera amagrenade, abantu barapfa, barataka, barataka. Nayo nicaye mu b'imbere, nicaranye na mama, bahita bamutera grenade, umutwe ucika nkureba. Yari afite imisatsi myinshi. Ndavuga ibintu bigikurikiyeho ni njyewe pe. Nabonye bimeze uko nguko, ndiruka njya mu rutoki. Nirutse ngiye mu rutoki rwari hepfo, icyo gihe hari hari kugwa n'imvura, mpasanga Interahamwe yakoraga mu rugo yitwaga Habimfura y'Icyangugu. Impamagara inzira bampamanaga kera, bampamagaraga kera. Irambwira ngo nawe uje ahangaha? Duhita duhuranamo n'umugabo twari duturanye witwaga Porotasi, ateruye akana. Aravuga ngo Habimfunga, ugiye kunyica koko? Ngo mbabarira mbanze nsenge. Gusenga usenga ibiki? Munyura mu maguru, ankubita mu mugongo umuhoro. Nongera nzamuka haruguru, nsubira mu mirambo nanone aho bari bari kwica. Ariko icyo gihe bwari butangiye kwira, n'abasirikare bagiye barangije gutera amagrenade, Interahamwe noneho zijyamo. Maze kuzamuka nsubira muri iyo mirambo, ndaryama, ngumamo. Ndavuga ngo ntabwo nongera kwiruka, kuko nigaga ahangaha haruguru n'abantu benshi bari banzi, kandi n'ubundi aho twigaga badukoreraga ihohoterwa, abasirikare. Habaga ikigo cyitwaga Telecom hariya hafi ya Nobreza, habaga ikigo cyitwaga Telecom cy'abasirikare. Bajyaga baza ku ishuri bakabaza ngo Abatutsi ni bande, Abahutu ni bande, bakaduhagurutsa mu ishuri. No kuza kwiga ahangaha, impamvu ni uko bankuye Kicukiro, ari ukubera ibyo ngibyo by'amoko. Nuko ngaruka mu mirambo. Ngarutse mu mirambo ngumamo. Interahamwe noneho abasirikare bamaze kugenda nabo zifata abantu zikajya zibica, zikabaka ibitenge, bakavuga ngo abafite amafaranga niba yazane. Abantu ari imiborogo, ari imiborogo, barira basaba amazi, abavuga ngo waje ukanyica, waretse ngaguha amafaranga ukanyica, wambabariye ko ntazongera kuba Umututsi. Ari abana babivuga, mbese ari urupfu rw'agashinyaguro. Nuko bigeze nijoro cyane, Interahamwe ziragenda, ziravuga ngo ziragaruka mu gitondo ngo zice abantu. Turaramo. Mukuru wanjye nari mfite arambwira ngo waretse tukagenda, reka ubu dupfe koko tutongeye kwiruka. Ndamubwira ntabwo nakongera kwiruka, bahaba imfura bambonye n'izindi Nterahamwe, ntabwo nakongera kwiruka. Arangije we aragenda. Akigenda, yitwaga Umurerwa Berthe, arangije aragenda. Mu gitondo nsanga bamwishe hepfo yanjye, bamujombye tournevis ahangaha, nsanga yapfuye. Nuko mu gitondo ndareba abantu nari nzi, bamwe ba mama wacu bapfiriye mu mirambo, ariko nta kindi nari gukora. Mu gitondo Interahamwe ziragaruka, zikuramo abantu, natwe tujya munsi y'imirambo turihisha n'amaraso bari bantemye ku jisho no mu mutwe. Nuko ndangije ndavuga ntabwo najya kwiruka, ndaguma mu mirambo. Harimo umugore umeze nk'umusazi, akagenda nawe atwara ibitenge, avuga amagambo. Interahamwe zikajya ziva i Bugesera, zikanyura mu mirambo, zigakandagira, bakajya bavuga ngo ngo bene wacu bakoze akazi koko, ngo urabona. Batitaye ko imirambo iri mu nzira, bakayinyura hejuru n'amabisi y'icyatsi, bambaye ibitenge by'icyatsi n'ingofero z'icyatsi. Nuko turongera tugumamo, turaramo muri iyo mirambo. Ubwo hari ku itariki 12, turongera turara mu mirambo nanone kuri iyo tariki. Ariko Interahamwe zikajya ziza gucunga, tukongera twihisha, tukazamuka ruguru tukihisha, turongera turaramo. Noneho ku itariki 13 barongera twumva bari gucukura hepfo yacu. Hari harimo abantu twarokokanye inaha ngaha, bayivona n'abandi bana twari twarokokanye. Turongera turumva bari gucukura, turavuga noneho bagiye kudutaba turi bazima. Birangiye tugiye kubona, tubona ni abasirikare b'Inkotanyi baraza mu gitondo bafite ibitenge mu ijosi, tuzi ko ari Interahamwe. Baratubwira ngo ntabwo mugipfuye. Mu gitondo baratubwira bati tugomba kujya ku irebero, tukazamuka, abakiri bazima baze tugende, abadashoboye turaza kubafata. Bamwe bakabashyira ku ngorofani, abandi bagafata amabati, umubiri bagafata imbere, abandi bagafata inyuma, bagakora nka brancard, babatwara ku irebero. Twumva ubuzima buragarutse. Tumaze kugera ku irebero, turagenda turahaba. Tuhabaye naho tuhabiha igihe gitoya, batujyana kuri CND, tubayo. Tumaze kubayo, twumva koko ubuzima bwaragarutse, tutagipfuye, twumva koko Inkotanyi. Turangije tuhaba kuri CND, tuhavuye tujya i Kabuye, tuhavuye tujya i Byumba. Tugiye i Byumba tubayo naho, turagaruka. Ndashimira rero, sinarangiza ntashimiye Inkotanyi. Imana yakoresheje Inkotanyi zikaturokora aha hantu, zikadukura mu rupfu. Iyo zitaza natwe ntabwo tuba twararokotse, ntabwo tuba turiho. Ndashima Inkotanyi cyane na Nyakubahwa Perezida Paul Kagame uzirangaje imbere. Ni ukuri Inkotanyi zarakoze, zarakoze, zarakoze. Sinarangiza ntavuze ngo dukomeze kwibuka twiyubaka. Murakoze.